basuhuje nshuti bakundwa bene data uyu munsi nanone turasangira ijambo riri mu gitabo cyo kuva igice cya 39 imyambaro y'abatambyi bwa budodo bw'umukara wa kabayonga n'ubw'umuhengeri n'ubw'umuhemba bubohe babubohesha imyambaro yera yo gukoreshereza hera babubohesha imyambaro yejejwe yo kwambarwa na Aroni uko Uwiteka yategetse Mose Besaleli aremeshe efode imikwege y'izahabu n'ubudodo bw'umukara wa kabayonga n'ubw'umuhengeri n'ubw'umuhemba n'ubw'ibitare byiza buboheranije izahabu bazicuramo ibihwahwa babikebamo imikwege bayiteza amabara ku mikara ya kabayonga no ku mihengeri no ku mihemba no ku bitare byiza byo muri efode abahanga b'ibyo baba aribo babikora amen birasa naho kubaka urusengero bijyana no gutegura litari bijyana no gutegura igicaniro cyo gutambiraho ibitambo bijyana no gutegura imyambaro y'ubutambyi birasa naho imyambaro pastor yambara noneho ibaye part of ibaye kimwe mu bigize urusengero uyu munsi ibi bintu ntibiri henshi ni ahantu hake insengero ziba zifite icyo abongereza bita dress code ziba zifite imyambarire izwi y'abantu bajya kuri altari ariko naho bitari reka ntange izi mpuguro iyo uri buvuga ubutumwa uri busoma igice uri buririmbe uri bugire ute ni byiza icya mbere kwikwiza ukurikije uko umuco w'igihugu wawe uvuga ubwo mu Rwanda tuzi uko bikwiza icyo ni kimwe nyuma yo kwikwiza ni byiza kwambara umwambaro utari bugira burangaza ntuzave mu mujyi ngo ujye mu cyaro ugende wambaye umwenda utatse amasaro hose abana bazaza kuyashitura ugende wambaye ikanzu iriho inyenyeri zigira gutya abana bazaza kubishitura uri kuri altari ntabwo nahita nibuka ingero nyinshi aka kanya ariko niba nta buryo buhari bwagenwe abajya kuri altari bambara ariko ibi bintu bikwiye kwitonderwa bibiliya yabivuzeho iyo birivuze ku kintu kiba gikwiye kwitonderwa itondere uko wambara itondere uko usokoza itondere uko wisiga bitewe n'aho uri umunyarwanda yaravuze ngo agahugu umuco akandi wako ibihugu bimwe twigana cyangwa se abantu bakunda kwigana muri rusange natwe buriya dufite abatwigana ariko si byiza kwigana umuntu mudahuje umuco uhita ugaragara nk'udasanzwe waba uri mu ivugabutumwa ugatera abantu kukurangarira kurusha uko bagutega amatwi rero Imana idufashe Abisiraheli bagendaga bakora ibintu Mose yabwiwe n'Imana babikurikiranye uko byakabaye umurongo wa kane babohera efodi imishumi yo ku ntugu yo kuyifatanya ifatanya imitwe yayo yombi umushumi uboshywe n'abahanga uyiriho wo kuyikenyeza ubohwa nkayo birabohanwa umurongo wa munani kandi aboha wa mwambaro wo ku gituza abahanga b'ibyo bawuboha uko efodi yaboshywe abari ko bawuboha bawuremesha imikwege y'izahabu n'ubudodo bw'umukara wa kabayonga n'ubw'umuhengeri n'ubw'umuhemba n'ubw'ibitare byiza buboheranije ungana impande zose kandi bawurema inkubirane uburebure bwawo buba igice cya mukono n'ubugari bwawo buba igice cya mukono ari inkubirane bawuhundamo amabuye n'impushya enye habanza uruhushya rw'amabuye yitwa odemu na pitida na bariketi rwa kabiri n'urwa yitwa nosekina na safiro ya haromu rwa gatatu n'urwa yitwa reshemu na shevo na akiramu si ngombwa ko tuguma kubisoma kubera ko bino ntitukibikoresha uyu munsi iyi protokoro uko yakabaye sinzi ko hari abayubahiriza ntabafite aya mabuye yose y'igiciro mu gihugu twe ntituyafite ariko uko biri kose baboshye umwambaro kandi hari aho nasomye ngo ku ntugu bandikaho amazina y'abana bayisiraheli ku miryango yabo iri kugira ngo bibe urwibutso ni ukuvuga umutambyi yarakwiye kuzirikana abantu kandi umuntu ku wundi umuryango ku wundi izina kurindi ni byiza niba dusengera abantu ko twibuka amazina tukayamenshoninga kera najyaga ngira kariste inshuti zanjye nkazisengera ufite ikibazo runaka nigeze kubana n'umuntu ariko tutigana njye nkiga muri kaminuza inshuti yanjye yaza kunsura akamubwira ati nari nkuzi
njya nkumva bagusengera. Reka tubigire natwe ibi dusoma bijye bitubera urugero. Ntitwabikora exactly uko bariya babikoraga, ntabwo twabwira umutambyi ngo nabyiyandikeho, ariko umutambyi nazirikane aba ingomba zitagira urubyaro, avuga ati wa Mariya, avuga ati runaka, bavuge mu mazina. Umutambyi nazirikane abarwaje abana banze gukira, bavuge mu mazina. Umutambyi nazirikane intama ze ziheze mu buroko kubera impamvu runaka, kubera icyaha yakoze cyangwa kubera kurengana, basengera uko bikwiriye, bavuge mu mazina. Reka tujye tuzirikana abantu b'Imana. Reka hombe mparetse nk'imyambaro n'ibindi, tujye kuri 32 ngo umurimo wo kubaka urarangira. Uko niko umurimo wose wo kurema ubwo buturo bw'ihema ry'ibonaniro warangiye. Abisiraheli bakora byose uko Uwiteka yategetse Mose aba ariko bakora. Bazanira Mose ubwo buturo, ihema n'ibintu byaryo byose, ibikwasi byaryo n'imbaho zaryo n'imbumbe zaryo n'inkingi zaryo n'imyobo yo kuzishingamo n'igisakara cyaciranijwe mu mpu z'amasekurume y'intama zizigishijwe inzigo itukura n'icyaciranijwe mu mpu z'inyamaswa zitwa tahashi n'umwenda wo gukingiriza ahera cyane. 41 n'imyambaro y'imirimo yera yo gukoreshereza ahera, niyo myambaro yejeshejwe yo kwambara na Aroni umutambyi n'iy'abana be yo gukoresha umurimo w'ubutambyi. Uko niko Uwiteka yategetse Mose kose, aba ariko Abisiraheli babikora byose. Mose yitegereza ibyo byaremwe byose, abona babikoze uko Uwiteka yategetse, uko niko babikoze. Mose abasabira umugisha. Amen. Imana ishimwe. Ndashaka kuvuga iki kintu ngo uko Uwiteka yabitegetse kose. Hari ubwo tudakora uko Uwiteka yabitegetse, cyakora tugakora ibikora ku marangamutima yacu, ibitubwira ngo wagerageje. Ukwiye nibwira ubwawe ngo yewe nagerageje. Niba wagerageje, thank you, ariko uba wakoze 100% ibikwiye, ubwo ni gusoje gukiranga. Rero Imana idufashe, dusabirwe umugisha ukwiriye koko. Ushimwe, uhabwe ikuzo n'icyubahiro, Mana, kubw'imirimo yawe myiza, izina ryawe rikomeye ryubahwe. Tugushimisha igitondo cyiza, nsabiye umugisha buri muntu wese unyumva n'uzanyumva, kandi nanjye Mana umpa umugisha cyane cyane wo gukora uyu murimo nkabishobora ntabyinubiye. Ushyirwe hejuru, uduhe ubwenge, usohoze gukiranuka kwawe muri twebwe, udushoboze no gukora imirimo myiza wadushinze hirya no hino, kandi tugusabye.